kwegukana bigaragaje ko cyagihe ntabwo wababariye nta buzima bwo kubabarira ugeze gute ufite ntabwo wigeze ubabarira n'umwe ngo imyanzuro ufatiye ku kintu cyoroshye igaragaje ko nabyo abindi wagiye ubistoka ubibiko ubiko ubibika bikagenda ahubwo umutima wawe kugira ngo ubabarire ukagenda urushaho kuremererwa umuntu ufite umutima ubabarira ufite umutima w'imbabazi aba ari ubuzima yaba yicuye arababarira yaba kangutse nkuko nari mbivuze arababarira yaba ibintu bikomeye cyangwa byoroshye arababarira kuko aba bifite ku rwego rw'ubuzima ndabasuhuje bene data mukurikiye iyogeza butumwa TV mbashimira kandi shimira n'Imana ibashoboza kuba mu mwanya wo kumva no gukurikira ibiganiro byo kuri televiziyo by'umwihariko uyu mwanya w'ijambo ry'Imana njye basuhuza nitwa Musoni Jean Baptiste n'umugabo ufite umudamu n'abana kaba ndu umukristo usengera mu itorero rya DPR mbahaye ikaze rero muri aka kanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana uyu munsi dufite insanganyamatsiko ivuga ko kugira umutima w'imbabazi umutima w'imbabazi niwo tugiye kuganiraho turaza kureba rero mu byinshi ariko umwami Imana abane natwe umwuka wera dushoboze kandi atuyobore imitima yacu ibe imbibi nziza yo kwakira ijambo ry'Imana reka tubanze dusenge dusabe kandi tunashimira Imana kugira ngo umwuka wera abane natwe Mana data mu izina rya Yesu turagushimira aya masaha tuguha icyubahiro kuko uri kumwe natwe ngo utugire neza tujye kuganira ijambo ryawe rivuga umutima kugira umutima w'imbabazi kandi tuziko ari kamere y'Imana niyo mpamvu dusabye ngo umwuka wera abane natwe njyewe ugiye kubivugaho nkoresheje ijambo ryawe n'abanyumva bose mwami uduhana umugisha dusenze mu izina ryiza ry'umucunguzi wacu Yesu amen reka rero tuganire ijambo ry'Imana turareba ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwandikiwe abi Filipi igice cya kabiri turasoma umurongo waho wa gatanu haravuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu uyu mutima wari muri Kristo Yesu ni umutima w'imbabazi kuko Kristo yatubabariye ibyaha mu byukuri nta muntu wari wasabye imbabazi nta wakoze urugendo runaka ngo asabe ko Imana yaza kubabarira umuntu ni Imana ubwayo yabishyize umugambi wayo kubw'urukundo n'imbabazi zayo bituma idutambikishiriza uyu museke wo kutugirira neza rero umutima wari muri Kristo Yesu wari umutima w'imbabazi mfite rero gahunda nziza muri iyi minsi mwivuga butumwa yo guhuza cyangwa kwirebera mu ijambo ry'Imana ubuzima busanzwe bwa buri munsi tukagerageza kwirebera mu ndorerwa mu ijambo ry'Imana tukareba uburyo bwo gushyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana dusaba tukanareba inkunga dukeneye yo mu buryo bw'umwuka byatuma tubigeraho ni muri urwo rwego rero ngira ngo turebe umuntu mu buzima busanzwe ese yabasha kugira umutima w'imbabazi nkuko wari muri Kristo Yesu kuko dusabwe ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu ibi rero birashoboka cyane kuko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga ariko nagira ngo dukore umwihariko wo kuvuga bimwe cyangwa uburyo bumwe na bumwe umuntu ashobora gukoresha kugira ngo agire uyu mutima umutima w'imbabazi rero mu buzima busanzwe umuntu akwiriye kuba afite umutima urangwa n'ibintu bine by'ingenzi byatuma agira umutima w'imbabazi icya mbere ni ukugira umutima ufite imbaraga zo gusaba imbabazi gusaba imbabazi mu buryo bwihuse ni inkingi ya mbere igize umutima w'imbabazi icya kabiri ni ukugira umutima ufite imbaraga cyangwa inkingi yo gutanga imbabazi cyangwa kubabarira
Icya gatatu ni ukugira umutima ufite imbaraga cyangwa ufite inkingi wubakitse ku rwego rwo kwakira imbabazi, kwakira imbabazi, kugira umutima ubasha kubika imbabazi, kuba inshuti, gukunda, gufata imyanzuro yuko imbabazi ari ubuzima. Icya kane ni ukugira umutima ufite ubushobozi bwo kuba umusemburo, kuba umusemburo w'imbabazi, uvuga ngo kuba wazihana abandi, wazigisha abandi, wazikangurira abandi. Iyi ni imbaraga ikomeye igaragaza ko umuntu afite umutima w'imbabazi. Umutima w'imbabazi rero nk'uko mbivuze ukwiriye kuba ari umutima usaba imbabazi, utanga imbabazi cyangwa ubabarira, wakira imbabazi, kandi akaba ari umutima ushobora kuba ufite ubushobozi bwo kuzikangurira abandi, kuba umusemburo w'imbabazi. Aka kanya rero tugiye kurebamo kimwe muri ibyo, tugitindeho n'ibindi umwami naduhu uburyo cyangwa umwanya nabyo tuzabivugaho, ariko reka turebe icyitwa gutanga imbabazi, kubabarira. Turasoma rero ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 18, turebe icyo Yesu yabivuzeho avuga ku kigendanye no kubabarira cyangwa gutanga imbabazi. Iyo dusomye rero muri ubu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 18 nk'uko nari mbivuze, tukareba umurongo wa 21 na 22 tubona igisubizo, kuko Petero yabibajije Yesu hanyuma atanga igisubizo. Ntabwo twakoresha ibyo twihimbiye, ahubwo tugomba gutera ikirenge cyangwa gutera intambwe yo gushyira mu bikorwa ibyavuzwe na Kristo ndetse n'ijambo ry'Imana muri rusange. Turasoma rero umugani w'abantu babiri barimo umwenda. Nuko Petero aramwegera aramubaza ati, "Databuja, mwene data, nangirira nabi, nzamubabarira kangahe? Ngeze karindwi." Yesu aramusubiza ati, "Sinkubwiye yuko ugeza karindwi, ahubwo yuko ugeza 77. Aha, Petero yakoze umurimo ukomeye cyane wo kubaza Kristo ikintu cy'ingenzi. Aramubaza ngo, mwene data, nangirira nabi, nzamubabarira karindwi, ngeze kangahe? Aramubwira rero ati, ntabwo nkubwiye ngo umubabarire karindwi, ahubwo uzamubabarire 77. Uyu mubare wavugaga ubwuzure. 77 rero karindwi, ubwo Yesu yari ashatse kuvuga igikorwa cyo kubabarira ko ari igikorwa kitagira aho kigarukira, ni igikorwa cy'ubuzima. Ubundi kubabarira ni ubuzima. Abantu benshi bazi ko kubabarira ari ukwibagirwa, ariko kubabarira si ukwibagirwa, kuko ikintu cyose kikubayeho umuntu aguhemukiye ntabwo ubyibagirwa, ahubwo ikintu kibaho umuntu wawe w'imbere arabibika, igihe icyo ari cyo cyose, uko byagenda kose, biba bizagera gute, biba bizagaruka. Umuntu w'imbere ntagira goma isiba ibyo yabonye, ibyo yumvise. Ikintu cyagiye mu kamere yawe yakiriye kikakirwa n'umwuka wawe, umwuka wawe ari urimo ibigendanye na n'inkomanga z'umutima, harimo umutimanama, harimo n'icyo twita ubusabane bw'umutima, aho muri kabere ibintu ikintu cyanyuzemo aho ntabwo kivamo, ntikivanwamo n'umuntu cyangwa se n'uburyo bwari bwo bwose. Ikintu cyakomeje kikinjira mu bugingo bwawe, mu muntu wawe w'imbere, mu bitekerezo, mu marangamutima yawe n'amahitamo yawe, ntabwo kivamo, nta gisiba, nta goma isiba umuntu w'imbere. So kubabarira rero si ukwibagirwa, nk'uko abantu benshi babivuga ngo ubwo umuntu yibuka, ngo ubwo abyibutse, ngo ubwo bimugarutsemo. Hariho n'ababyihana ugasanga umuntu arimo arihana ngo rwose ngo Imana ibare ngo ko ntababariye, ngo ko ngo nongeye kubitekereza, ntabwo uzasiba ibyagiye mu muntu wawe w'imbere, ntabwo bishoboka, uko siko kubabarira. Ntabwo kubabarira Yesu hano yavuze ko ari ubuzima, ni igikorwa kigarukirana gihoraho, kuko kubabarira ni ukongera ukababarira. Reka ntange wenda urugero cyangwa se ijambo ry'ikigereranyo, uburyo umuntu yabigereranya. Kubabarira
gutanga imbabazi cyangwa kubabarira ni nko kwica inzoka, ariko wamara kuyica ukayishyira mu nzira yaho usanzwe unyura, intumbi yayo ikaba iri ahantu usanzwe unyura. Noneho kuko buriya inzoka kuko umuntu aba yitinya cyane, iyo wongeye ukahanyura warayishe ntuyihakure, urayikanga uyikubita amaso ugasimbuka, ariko iyo usimbutse wibuka ko wagize gute wayishe ukabona gutambuka, ariko uba wasimbutse. Kubabarira n'ubuzima bugarukirana, kuko uko uhuye n'uwaguhemukiye uhita usubira hahandi, ugahita wongera ugakora ku mbabazi ngo naramubabariye, ugahita ukomeza. Nubwo ngo kubabarira bigaragazwa n'imyanzuro ufatira mu bihe byo kugaruka cyangwa kwibuka icyakubabaje cyangwa uwakubabaje. Aha niho umuntu ashobora kubabarira kandi agifite agahinda, akibabaye kandi akababarira. Kuko ushobora kugira ingorane, ushobora kugira ingorane zo gutanga imbabazi ariko ukababarira utabikeneye, kubabarira utazi gusabye. Kuko mu bushobozi bwo gutanga imbabazi umuntu ufite umutima wujuje ziriya nkingi ubukomeye ku rwego ashobora kubabarira utamusabye n'imbabazi, utagusabye imbabazi, ariko kugira ngo ubuhoke, kugira ngo umutima wawe ubuhoke, we kugumana ibyo bikomere, we kugumana uwo mutwaro, ugafata umwanzuro wo kugira gute kubabarira. Ushobora kumubabarira rero nta mbabazi yagize gute yagusabye, icyo gihe ejo abashobora kukohereza message igukomeretsa, nanone mushobora no guhora mu yindi circonstance, nanone akongera agakora nka bya bindi cyangwa ibirenze ibyo. Ntabwo rero wahora muri urwo, wowe ufata umwanzuro wamara kumubabarira ukajya uhora ubabarira, byagaruka kongera ukababarira, yaba ubikora nanone ukongera ukababarira, ukaba uri intwari. Haleluya. Kubabarira ni umutima wari muri Kristo Yesu. Yesu yaravuze ngo Petero, ntabwo nkubwiye ngo ubabarire ngo bingana, ubabarire bingana nuko bazi gusabye, ubabarire bingana n'igihe ufite, sinkubwiye ngo ubabarire bingana n'ubushobozi ufite, sinkubwiye ngo ubabarire bingana n'ahantu uri, sinkubwiye ngo ubabarire bingana n'igihembo cyangwa inyungu bifitemo, ahubwo ubabarire bingana n'ubuzima bwose. Kuko kubabarira bizajya bigusaba kongera nanone ukagira gute ukababarira. Kubabarira rero ni igikorwa cy'ubutwari, ni ubutwari. Kuko kubabarira Imana ishimwe ni ugufata umwanzuro uhoraho, uhoraho, ugahora wibuka, ugahora ukora kuri za mbabazi, ugahora uzisuka, ugahora uzitanga. Nubwo ngo ni ukugira umutungo, iyo tuvuze ngo kugira umutima w'imbabazi bivuze ngo ni ukugira ubuzima bw'imbere muri wowe bubasha gufata umwanzuro ku kigendanye no kubabarira. Kandi umuntu wababariye ntabwo abigaragaza mu buryo bw'amagambo, ahubwo abigaragariza mu myanzuro afatira mu gihe cyo kugaruka kwa bya bindi yababariyeho. Imyanzuro ufatira muri icyo gihe niyigaragaza ko wagize gute wababariye. Kubabarira rero ni mirongo irindwi karindwi, ni uguhora ubabarira ntaho bigize gute bigarukira. Uyu ni umutima rero wari muri Kristo Yesu, niwe watubabariye, atubabarira nta mbabazi twamusabye, atubabarira nta muntu n'umwe wigeze abigiramo uruhare, ababarira umuntu. Mu by'ukuri iyo urebye imbabazi z'Imana usanga zitagira akagero, ntabwo zigira aho zigarukira. Niyo mpamvu dusabwa natwe ngo kugira wa mutima, umutima wari muri Kristo, wari muri Kristo Yesu. Uyu ni umutima w'imbabazi. Nagira ngo nkugire inama, nanjye nyigira, kuko twese turi mu isi yo kwemerera Imana gutera intambwe yo kwakira umutima ubabarira tukawugira. Kuko kubabarira bitanga ubuzima bwiza. Iyo wababariye ugira ikigero cy'amahoro ari hejuru cyane, amahoro yawe ari hejuru, aba ari hejuru cyane. Kandi iyo wababariye wumva ufite ibyiringiro, ibyiringiro. Kuko buriya tugira abantu bizera Yesu bagira ibitero, Satani ajya agira ibitero byo kubuza abantu ibyiringiro. Ariko iyo ashatse kukwibutsa gucanirwa kwawe, kukubuza ibyiringiro, ikintu cyitwa kubabarira kiragusutena cyane, kikongera ubushobozi bwo gutsinda, Imana ishimwe, no kurwanya umwanzi mu buryo bw'umutima. Kuko kubabarira ntabwo ari ibintu by'abantu bose,
ni igikorwa kiba gikomeye, ni igikorwa cy'umwihariko, ni igikorwa Imana itanga mu buryo bw'imbaraga. Kwabariya rero ntabwo umuntu abyishoboza, birumvikana, ariko umuntu agira intambwe atera, kuko Imana ntabwo yafasha umuntu ku ngufu ngo ijye imukoresha ibyo atahisemo. Umara gufata umwanzuro ukabihitamo, wamara kubihitamo umwuka wera akaza gushyigikira iyo myanzuro wagize gute wafashe. Harahirwa abanyambabazi kuko ari bo bazazigirirwa, niko Yesu yavuze. Iyo umuntu ababarira aba ari umunyamahirwe, uba ufite amahirwe. Iyo wababariye uba ufite amahirwe, kandi umuntu ubabarira nawe azagira gute? Azababarirwa. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ko hahirwa umuntu w'umunyambabazi, umuntu ubasha kubabarira. Buriya kubabarira nubwo bigoye, nubwo byakugora cyane, ariko iyo ubigezeho aba ari insinzi iri ku rwego rukomeye. Imana rero idushoboze cyane ku gutera intambwe yo kugira gute yo kubabarira. Ushobora kubabarira rero umuntu wagusabye imbabazi, ushobora kubabarira n'utazi gusabye kugira ngo ubohoke, ushobora kubaho wifuza ko umuntu aza kugusaba imbabazi ariko ntumubone, ashobora kuba afite intego yo gukomeza kukwangiriza. Ibyo byose uba ugomba kubiteganya, noneho ukibohora wowe ugatanga iki? Imbabazi, ukababarira. Kandi ukamenya ko kubabarira atari ukwibagirwa, ntugahorana urubanza rukubwira ngo ntiwababariye ngo nuko wabyibutse, ahubwo ujye umenya ko kubabarira ari ubuzima bwa buri munsi, ari igikorwa gihora kigize gute kigarukirana. Ugahora ubabarira buri gihe, ukamenya ko ari igikorwa cy'ubutwari. Nicyo kintu nabonye cy'umurimo utarangira, nk'uko Yesu yabivuze, n'umurimo ariko utarangira, nta kiruhuko mu kubabarira kibamo. Kuko umuntu wawe w'imbere, umutima wawe, uba waramaze kwakira ibyo bintu byarawunyuzemo. Rero ntabwo wavuga ngo urabisiba, ntabwo bisibamo, ahubwo ubigira ubutwari, ukaba intwari, nakuka kanyuma ugakambakamba. Imana ishimwe, ubabarira ukomeza kumva ko ari ubuzima bwawe wabashije kwakira. Ubabarira utazabigezwaho n'ikindi, ahubwo uzabigezwaho n'ibintu bitatu. Icyambere, ugomba kwemera ko wakomeretse, kwimenyaho ko ufite ikibazo kicyakubabaje cyangwa wakubabaje cyangwa waguhemukiye. Ukimara kubyiyumvamo, kuko hari igihe umuntu yihesha amahoro ngo nta kibazo mfite, kandi mu by'ukuri agifite. Niba warabonye ikintu, niba warumvise ikintu, niba hari cyakubayeho, ntugashake kugisibanganya ngo uvuge ngo ntacyo, kandi gihari. Iyo ni intambwe ya mbere, kwimenyaho ko uremerewe, ukeneye impano y'imbabazi kugira ngo ubashe kuyitanga, ukeneye gutanga serivisi y'imbabazi. Icya kabiri nk'intambwe ishobora gutuma ubigeraho, ni ukukurikirana ingaruka ufite mu kutababarira. Kuko umubiri wawe hari n'uburwayi ushobora kurwara kubera kutababarira. Hari ukuntu umuntu aba umuntu w'imbere agenda akagira ibibazo biri ku rwego ruhanitse, n'umubiri ukabigiramo ingaruka, ukarwara indwara zidakira, ubwonko bukagira ibintu buhindura, ntibubashe kugendera ku kigero cya energy cyangwa se imbaraga ubwonko bwakoreshaga mu kurwanirira umubiri wawe, ukagenda utakaza umurongo, ukagenda utakaza ubuzima. Ariko iyo ubabariye ugira amahirwe y'uko umubiri wawe ukora neza, kora neza, kandi ukagira n'icyitwa amahoro. Iki ni ikintu ugomba guteramo intama. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu ni ukwitoza. Nk'uko Yesu yabivuze, ni 77. Petero we yagira ngo aho ndazajya abikora mu gihe yumva yabyutse amerewe neza, mu gihe yumva afite uburyo runaka, avuga ati nababarira uyu munsi, none ubwo numva nanywe y'akantu cyangwa se na meze gutya cyangwa se nahuye na runaka numva nababarira. Nicyo Petero yishakiraga. Ariko Yesu yamubwiye ko bigomba kuba umwanzuro w'ubuzima. Ubwo rero birumvikana ko harimo ikitwa kwitoza. Nkunze kuvuga iri jambo cyane mu kugera ku ntego y'umuntu. Iyo ibintu byagutinzeho cyane ubona utabishobora, ushyiraho ikitwa umwitozo. Noneho izi ntambwe eshatu, kubyimenyaho, kubyanga bitewe n'ingaruka bifite, n'ikitwa umwitozo, niho umwuka wera aguterera inkunga. Imana ishimwe. Umwuka wera atera inkunga izo ntambwe, noneho bikageraho ngo ukaba umutunzi, ukaba umunyambaraga mu kitwa kugira gute
kubabarira. Haleluya. Kandi icyo Satani azi neza ko kikunaniza, niho ashira icyuho cyo kujya nyuzamo forode mu by'umwuka, anyuzamo ibitemewe bidakwiriye byo guhora unanirwa akunaniza. Niyo mpamvu iyo ufashe umwanzuro mwiza wo gukora ikintu mu buryo buhoraho bw'ubuzima, ntabwo Imana yabura kugutera inkunga. Aha rero niho hantu uzabonera insinzi ikomeye, kuko umwuka wera azashyigikira izi ntambwe, hanyuma uzahore ufite amahoro uhabwa n'imbabazi, kuko ari kamere y'Imana ngo tugire umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Izi ni imbabazi z'Imana. Ndakwingingira gutanga cyangwa kubabarira mu buryo bw'ubuzima, ukagira ubuzima bubabarira. Umuntu wababariye rero arangwa n'iki? Aricyo ngiye gusorezaho. Hari ibintu byinshi bishobora kumuranga, ariko reka mvuge iki kimwe gikunze kugaragara mu buzima busanzwe. Iyo wababariye, ubirebera ku myanzuro ufatira mu bihe bidasanzwe uhuye nabyo. Nubwo ngo imyanzuro ufatira mu gihe gikomeye cyangwa cyo kubabazwa cyangwa cyo gukomeretswa, niyo igaragaza ko ufite umutima w'imbabazi, kuko utanga ibyo ufite ku rwego rw'ubuzima. Ni ibintu byikora, ntabwo ari ibintu wakwiyemeraho ngo ngenda bishoboye. Oya, iyo wumvise ubashije gufata iyi myanzuro myiza, umenya ko ufite umutima wababariye. Bundi hari ibintu dukwiye kureka, ibintu byo kwishushanya. Nubwo ngo niba ugeze mu kibazo ukumva unaniwe gufata umwanzuro mwiza, menya ko urwaye. Sibyo, wikuri gushakishiriza ahandi. Ariko niba ugeze mu kibazo ukabona ufashe umwanzuro mwiza, menya ko ufite ubwo buzima nyine, ufite iyo mbaraga. Wikwibeshya ubuzima udafite, kuko bituma udasaba inkunga ikenewe, bituma utagaragariza Imana icyo ukeneye, bituma ibyifuzo byawe biba ari ibyifuzo bidakenewe, bitari iby'ingenzi. Kuko iyo uzaho ufite ikibazo, nyine niho usabira inkunga. Aha rero nagira ngo nkubwire ko uko byagenda kose imyanzuro uzafatira muri icyo gihe izagaragaza ko wababariye cyangwa ufite umutima wamaze kwakira ubwo buzima. Reka ntange urugero rw'ubuzima busanzwe. Ushobora kuba umuntu ashaka kuguhemukira, wenda uwo mubana cyangwa mukorana, wataha mu rugo iwawe ugasanga bamennye ibirahure, bakavuga ati tubabarire, ukabababarira, ukavuga uti ndabababariye. Ejo ukaza ugasanga umwana yahiye, intoki zahiye, bati tubabarire, ukababarira. Ejo bundi ukaza ugasanga teremusi cyangwa ibikoresho, ibintu byangiritse kwa, bati tubabarire, ukababarira. Noneho sasa ukazagira igihe kimwe ukaza ugasanga ku meza hariho igikombe bahibagiriwe kitogeje. Urumva ugeranyije n'umwana wahiye, ukageranya n'ibyangiritse ubushize wababariye, kuba hari igikombe kitogeje ni ibintu byoroshye cyane. Reka rero usuzumwe ko wagiye uba ufite umutima ubabarira, cyangwa se wabikoraga bingana n'impamvu, kuko ushaka kuvuga uti wenda n'inteza amahane harangirika byinshi, ukababwira uti ndababariye, ko mu by'ukuri utababariye. None rero ikigaragaza ko ufite umutima w'imbabazi ni iki rero? Ni imyanzuro ugiye gufatira ku ikosa ryoroshye ugereranije n'ibyabaye mbere. Ushobora gusanga icyo gikombe kitogeje, ariko ntukaba ufite uburyo ubona uramusuhaninye cyangwa se ufashe imyanzuro ikomeye kuri wowe, hari byinshi ngo bitakwangirika, ugahita ufata umwanzuro ukavuga uti ndabirukanye, kuko nsanze igikombe kitogeje ku meza ndabirukanye. Ukabirukana. Ubwo kubirukana bigaragaje ko cya gihe ntabwo wababariye, nta buzima bwo kubabarira ugeze gute ufite, ntabwo wigeze ubabarira. Nubwo ngo imyanzuro ufatiye ku kintu cyoroshye igaragaje ko na bya bindi wagiye ubistoka ubibika bikagenda, ahubwo umutima wawe kugira ngo ubabarire ukagenda urushaho kuremererwa. Umuntu ufite umutima ubabarira, ufite umutima w'imbabazi, aba ari ubuzima. Yaba yicuye arababarira, yaba akangutse nk'uko nabivuze arababarira, yaba ibintu bikomeye cyangwa byoroshye arababara, kuko aba bifite ku rwego rw'ubuzima, aba ari ubuzima afite nyine, nta wangu uko abaye, utanga icyo ugize gute ufite. Niyo mpamvu ndimo kuguhugurira ko ugomba gucungira ku myanzuro ufatira mu bihe bikomeye niyo igaragaza ko ufite ubuzima cyangwa ntabwo ufite. Kuko ubuzima bwawe nibwo buzaba present, nibwo buzafata imyanzuro y'ikigezweho. Imyanzuro ufata rero niyo uzajya usuzumiraho yuko wagize gute wababariye.
Imana iduhana umugisha twebwe twese ari wowe twarimo tuganira kandi nanje ndi umuntu twebwe twese uwigisha n'uwigishwa twese tugabana umugisha w'Imana mu gushyira mu bikorwa by'ijambo ry'Imana ridusaba mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe apana guhora tuvuga ngo ibintu ngo turabizi ngo turabyizera oya no mu buzima busanzwe nibize bigire gute bikore hanyuma twere imbuto zikwiriye abageze gute ababa bariwe kandi nabo bafite iki imbabazi Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen.